Ah, chérie, utumva nseka. Chérie, itahane boxer wambaye, ndayishaka. Ah, ah, umwana arimo kunsaba ko nihumuriza iyo boxer wambaye, cyangwa ayikuremo uteguye ihe moto iyizane. Ah, kuramo n'umukandara, ibyo bintu uko ari bibiri bihe moto, gira vuba umwana wanjye atarahavamo. Byohereze ukaviramo imbere we, nashaka avemo wantumbe, ntabwo ari we wamunteye. Wohereza iyo boxer wambaye, yikuremo uyohereze. Ororororororo. Banguka, nurangiza ugure agaseriviyete ukoze mu mazuru yawe no mu kwaha, nako gapfunyika ukohereze. Aho. Cyane cyane iyo boxer ndayishaka, ntihashire n'iminota ingahe. Ariko urambara icyo wowe ukambara, ntabara uwo mwana wanjye ajye kuvamo. Wowe ukambara amarere, wowe ukambara amashara we. Kuramo iyo box yohereze cyangwa uyi banguka, ahubwo gira vuba. Tega moto ugategerwa agataro, ugategerwa ihembewe. Sabanguka wa mugiga we. Ewe iyi dance se noneho ni iyi? Iyo umuntu ari nyogosenge aba ari umugore, iyo ari umugabo aba senyenge. Repubulika y'u Rwanda Kigali. Njyewe MBC maze kumva ishinga amategeko. Ninjye wawe rega chérie. Abagabo ni ukuri kw'Imana twari nibyo nari nkiri kukwibwirira. Iyi misatsi nayo irimo iragenda isaza, nshaka kugukubitamo akamodira, ari ukuntu bashyira gutya bagafunga umusatsi kigahita kimera nk'igituta, ugasanga noneho bite wa mugabo we we. Bite wa mugabo, sinkuzi. Yubimumu. Sinzi uko witwa, ntituza. Hari ubwo nzi se? Ntabwo nkuzi. Muko hari ubwo nkuzi? Ubu ngubu tuvugana, imbere n'inyuma amafaranga ufite cash nangahe? Ariko si ibibazo wowe uri kumbaza amafaranga mfite ngo nangahe uri Mama, rero umbwire unsubize akabazo gato nkubajije, kuko mfite impamvu nkakubajije. Kugira ngo amafaranga ufite imbere n'inyuma ubu tuvugana, ubu ayo uhagararanye gutya nangahe? Shaka kuyongera, ushaka kuyatubura. Ariko wambwiye. Mbwire? Yego. Ninyabura. Urayaburira, mbwira. Amafaranga mbona mfite imbere n'inyuma, ndabona ni 30,000. 30,000. Uratandukana n'uyu mukobwa nta n'igiceri cy'atanu ufite. Uraza gutandukana n'umukobwa igihe cyose munatandukanira nta n'igiceri cy'atanu ufite. Muraziranye n'uyu mugabo? Reka simu. Uhereye kuki? Iyo ni amashyari y'abantu. Uhereye kuki? Ngenda bikubwiye ibyo ngibyo kandi turaza kureba, sibyo? Ngenda bankurikiranira hafi reka. Kereka nuza kuyiba. Ninza kuyiba ngewe ubu ngubu koko uko ungana uku. Njyewe urabona nakwiba. Icyo nkubwiye ni icyo. Tandukana n'umukobwa nta n'igiceri cy'atanu nza kuba mfite. Nese chérie, kariya kagabo muraziranye? Bariya ni babandi baba bashaka nyine gutubura amafaranga, ukumva araguhamagara, ntabwo uzi imitwe yateye. Ubu ngubu usigaye wibwirishwa umuntu ngo hari amafaranga ngo ayoboye kuri simukadi yawe ngo tugira ngo tuyiboroke. Ngo amafaranga. Twigendere, njye ndumva katani kari kanywe no muri moto. Nese shu muraziranye? Njyewe? Nakuha kuntu nawe usigaye none ku buryo njye nifata nkamenyana n'abantu b'abatubuzi nk'abariya. Shasha njye nsabana imbabazi nuko kwimanura nansuzugura. Oya hoya hoya uransuzuguye. Ese chérie wirakara. Narakara. Nese twa duhagararanye nza havuye. Genda gusukisha ndakusohokanye nkuzanya ahangaha kukujyana kurya tuhite tugenda hariya hirya. Uragize ufata umuntu w'umugabo karuguka amafuti ntazi. Chérie chérie tuza. Umva mubwire chérie tuza twigendere. Kugira ngo uyu mujinya mfite ushire biraza kubusaba kunkora akamasaje. Ndagukorera bya bindi. Oya ibyo ngibyo oya massage. Ndagukorera massage nta kibazo. Massage? Ndayigukorera. Oya na sauna igomba kuzamo be nta. Ndagukorera ibintu byose wumva n'ibintu bya bindi ukunda nibyo ndi bugukorera. Yego. Oya ariko ibyo bya bindi ukunda ibyo bikuje mu mutwe. Nawe urabizi. Nawe niba ariko wabonye ko ari ibyo bimfatisha nawe wawirase. Hakuno kuri kumana buri munsi uzuguye. Vuga ngo ngenzeranye n'akagabo k'amafuti nk'akagako. Umuntu araje akandeba gutya. Ngaho ibaze nawe nkubajije ngo ufite amafaranga angahe? Akwitegereza uraza gutandukana n'umuntu ntayo ufite. Kuri ubu mbabaje ariko ntacyo bura akushuri ibyo ntago ari ibintu byaduteranya ku kantu kari nka kariya gatazana kavuye turi kwigana twimere neza mfasa gushira basi nizere ko watuje. Njye natuje ubu ngubu ariko ndatuze neza cyane turi ahantu. Sinakubwira ibintu ndagukorere. Shashu ariko do ufite ikibazo. Ufite iki kibazo sikandi? Ndeba ukuntu inzara zanjye zisa. Isura nazo zidakase neza. Oya sheri ndashaka ko ngenda muri salo bakazigira nziza nyine. Pas possible. Nsubura amafaranga gute nk'iki? Ugomba arya nibyo bita manikire cyane pedicure. Bagomba kugukora iyo pedicure ikazimereza neza rwose. Birasaba nkangaheze. Umva shu noneho ni 5 byonyine ndi bukwake. Byonyine 5. 5. Cyabuze ko uskoze 5 so nabibura ku mukobwa mwiza nka 5. Tapo. Sigaye urumva nari mfite 30,000 ariko 5 nibyo byonyine nari mfite mu ntoki. Ibi ni bingahe? Ibi ni 2. Ibi bindi ni bingahe? Ibi ni bindi 2 bikaba 4. Bibaye 4? Bibaye 4. Ibi ni bingahe? Bibaye 5. Pedicure irakozwe. Erega ndagukunda. Bimeze bite se wa mugabo? Ikigaragara aya mafaranga uri guhereza uyu mukobwa ntabwo yayakoreye pe. Ntabwo ari igihembo uri kumuhereza nta nubwo ari n'umushahara. Oh my God. Abagabo b'uyu munsi babaye ngo hi genda se nyine ngo umuntu azana bakubitanga kugira ngo mujye mubyemera. Njya hehe se? Ujya he? Wahetse ko dusigaye duhagararira abadamu birirwa mu ngo bategereje ibyo kurya kumva amafaranga yo kubagaburira muri kwehereza indaya nk'iyi. Wowe sura umuvugizi w'abagore kararugenda. Aya mafaranga uyu nguyu kugenda wakagabo. Urambona irambwa y'ibiro 2 shangira ngizi nsuzugure ndimo natanga n'amafaranga yanjye. Unyitira umukunzi ngo ni indaya. Tuza rekana narira baba nuri buri disuri umukubise wakwita he reka ubugabo mbwa se nagusiko bubaho muri iki gihugu. Uciye hanga avuza amagambo amafaranga nayo mbona gushumva. Subira muri mudu wari urimo wongere umere nkuko wari umeze. Ewe iyi dance se noneho ni iyi. N'imbwa zihunguye ivumbi zicara. Uzabona ko wari ufite ababyeyi bagukunda. Uzaba intwari nk'uko twakwise, uzaba umugabo, uzatera imbere, uzarenga aho twageze, uzakunda umuryango wawe, yaba ari uwa mama wawe ndetse n'uwanjye, nawe uzagira umuryango, uzaba imfura, uzakunda igihugu cyawe, uzahemuke, uzatera imbere, ibyiza byose bibaho ku isi turabikwifurije nyina mama wawe. Uri intwari ikomeye, uri intwari ikomeye, uri imfura yacu, kandi ndagusezeranya ko utazicwa n'irungu, tuzakujyana mu barumuna bawe. Yewe Rukundo Patrick maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nta gahato ko wowe nemeye, nta gahato ko wowe Uwase Irene mbere umugore tukazabana ko twabyiyemeje kandi dukurikije nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Alo papa. Alo. Ishuri baduhaye homework ngo mumfashe kuyikora. Iyo ubwira se nyoko akagufasha kuyikora. Nawe uriyo. Ayiwe ngambwira numve niba ndabishobora. Baguhaye 500. Yego. Na mama bakamuha 500. Yego. Mama akaguhaho 250. Waba urusha undi amafaranga ninde? Ubwo nyoko nawe urusha 250. Umva uruswa we. Ubwo se nari kumurusha ngahe? 500. Nese ko wari ubizi wari ukumbaza ibyiki? Nagiraga ngo ndebe niba mu rutwe rwawe wuzuye. Ayi. Makabizo. Jiwe. Siko ngusomye. Sikwita mase. Asibundi wansomye kuguru. Nta muntu uri kureba. Mwese ubwo uransomye. Kozaho. Kozeho? Mu nda hahise hanjye. Ndumva utwana turi haruguru turi gukina tutatureba. Kari agatego nkuteze kuko iyo ukozaho ni guhita umenya ko na biriya wabikoze. Nsanga nkozeho. Akira. Ngiye kugusoma. Nsoma. Nari mbirwaye. Yego. Soma. Ngusome. Ntiwiruke. Sibyo? Wowe ntiwiruke. Uwiyica yiziza aba arwishigishiye. Umugani ubahora? Uwo mugani ni uwo. Urwishigishiye arubwishe. Ese? Tujye kuvoma. Baravuga ngo urwishigisha ararusoma. Ah. Yawe ni umuntu. Urusomye barushigishe. Urwishigisha bararusoma. Ngaho. Tujye kuvoma ibyo kwivugisha ngo ntabwo urabirambiwe rero ubiretse. Nkubwire. Ewe, iyi dance se noneho ni iyi? N'imbwa zihunguye ivumbi zicara. Banza urebe agaciro amahagaze w'abagabo baranda bagahengama. Ushaka kubamara, ushaka kudutwara abagabo, ubatinga mu kibuno. Reka nkubwize ukuri. Abakobwa turakozanyaho jihad tukumene uwo mutwe, widutwara abagabo, utubuza amahoro. Widutwara abana b'abasore, ubanywesha ibiyobyabwenge, ubasindisha, ubafata ku ngufu. Umwana w'umusore wahemukiye akagutegera ngo ujye Uganda Kampala ujye kumurebayo. Ubu ngo asigaye aba muri South Africa. Nka data afite umwana w'umukobwa bateretana ukamushwanisha n'uwo mukobwa, ukagenda ugafata uwo musore ku ngufu mani, ukamubanga mu kibuno, waranze gutaha ngo aguhereze amafaranga agaciro kose ngurira cyakoze urasaba. Iyo ngeso yabayimenye urasaba koko. Arasaba se? Hari ikimenyetso waba ufite? Cyakoze urasaba we. Jackie, hano tugomba gukoresha ibimenyetso. Kuko navuze ngo nutaza gusobanura ibyo ibimenyetso ufite cyangwa ibyo cyakoze urasaba. Abagore bagiye kuva hanze na kindaya zigiye kuva hanze z'inyecuru zishaje nazo zarushye. Ubu uri kuzisaba. Unzanira kangaka. Uko bikase nk'ubu nkawe urazi.